Ndi Papa Sava. Ariko reka nkubwire, Ramazani, buriya nakubonye ahantu uzajya nkurushiriza mu kwiruka. Byose mu kuririmba. Mu kwiruka shanjye, mu kuririmba, kwiruka, kwirukanka cyanjye kakana kagufi niko mwajyanyemo kagiye kugwa hagati, kagufashe utararenga we kariruka we. Ari akaje kancaho, numva ni nk'akayaga neza, ni nk'agashashe gahurudutse. Ariko wabibonye ko nzi kwiruka. Urabizi, ariko ndima uzi nanjye buriya uzaba nzagufatira mu manota mu kuririmba. Kuririmba se njye sinzi kuririmba. Oya ndima, oya, ntabwo uzi, ijwi ryawe rimeze nk'iry'ikijwana. None se bareba ijwi, bumva amagambo. Hatarimo injyana. Si bavuze ngo amagambo yigisha, kandi njye nzajya ndirimba twa tundi turirimba bigiye turi mu ku murongo, muziki, iyo turi bigiye ku murongo. Nizo nzibandaho, nizo nzi. Ahubwo Noneho wirutse. Ari akaririmbo keza Kahe? Gakunda guca kuri televiziyo k'abana, karimo utunuma n'ingona, akaririmbo keza cyane. Kitwa ngo iki? Kandi kakaririmbo Urakibuka? k'ingona ngo Kavuga ngo? Ngo bye bye ngona gugu gugu, bye bye ngona gugu gugu. Kariya karirimbo rero buriya ugacetsemo kariya karirimbo. Cyangwa se Bye bye ngona. Gugu. Gusa ibyo nibyo nababwiye koko kora amaza, nibyo nababwiye. Fungura ikayi. Umukoro mugiye gukora, murandika uturongo dutatu duhagaze. Uturongo tungahe? Dutatu duhagaze. Tungahe ndimo? Kamwe, tubiri, dutatu. Dutatu duhagaze. Duhagaze. Utwo ni two mubanza hejuru. Yego. Mukurikizeho uturongo dutanu duhagaze. Uturongo dutanu- tungahe? Dutanu duhagaze. Dutatu duhagaze haruguru, ahakurikiyeho dutanu duhagaze, ahakurikiyeho noneho mwandike dutanu, ikimenyetso cyo guteranya dutatu. Dutatu. Turajyana. Dutanu duhagaze, ikimenyetso cyo guteranya dutatu. Turi kumwe, ndaje mugire vuba. Harya aravuze ngo dutanu. Aravuze ngo dukore uturongo dutanu duhagaze, dukore uturongo dutatu dutambitse. Duteranye. Duteranyije, uturongo dutatu duteranyije. Duteranye. Eh? Uturongo dutatu duhagaze. Uturongo dutanu. Oya ndimba, aravuze ngo tubanze uturongo dutatu utu duhagaze, munsi yaho dushyireho utundi. Tubibanze. Tubibanze. Tubibanze dutatu, sibyo? Dutatu. Harya munsi yavuze ngo dushyireho utundi Dutatu. duhagaze. Kamwe, tubiri, dutatu. Noneho yavuze dutanu, dutanu duteranyije, dutanu duteranyije. Kandi munsi ya dutatu hariho dutanu duhagaze. Dutanu duhagaze hepfo. Hepfo ya dutatu hariho dutanu. Dukore natwo ubwo si dutatu, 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 noneho ukatugira dutanu. Munsi yatwo duhagaze. Dutanu. Utundi harya ni utuhe? Uturongo duteranyije dutatu imbere ya dutanu duhagaze. Reka Duteranyije. ncomofana. Umuvuno uciye noneho n'ubwoko kinini. Harya. Uciye wihene. Mwibye sha. Uciye wihene sha. Nari mwibye. Nari mwibye. Umuvuno ugaragara. Cyangwa nkutangirire. Tangira. Nkwereke uko bakina. Jese simbizi. Dutoza. Okay, naciye. Sinza gutya. Sinza gutya. Kankora se sha. Ndasura ndasira hehe. Umuvuno naciye noneho ko. Uretse. Fateze sha. Ziracira. Waciye. Aha aka gatego nkuteze ndimba ntawe aha ngaho hikura. Ukagwa aha. Uracira. Nawe do. Hanyuma ubone ukagwa aha. Okay. Reka nkwereke. Imibare ko Fateze. Ndimba. Hasi. Urazirya? Se. Ndimo kukwataka naje. Waje. Aha naje. Ubundi Nahita nkumena umutwe. ukarya. Umutwe nahita nkumena. Umutwe ndawumena. Umutwe ndawumena tu. Reka njye utu. Turya turya. N'utu ni uturiye. Ibyo nababwiye ngo mwandike biri. Twabyanditse twadusigaje bimwe. Gatanu noneho ikimenyetso cyo guteranya gatatu ukandika bihwanye na kangahe. Buretse ibyo urabishyira ku kantu ka gatatu. Utu dutanu ikimenyetso cyo guteranya dutatu bihwanye na tungahe. Uri kumva wowe? Buretse gatanu ikimenyetso cyo guteranya dutatu. Hanyuma utwo mubonye mutwandike hasi. Urumva? Imibare uturongo. Twongere tukire hasi. Noneho ukuyemo rimwe. Nanone utwo ngutwo mwabonye ukuyemo kabiri. Nanone utwo mwabonye wongeyeho gatatu. Reka dukore bimwe. Reka tubanze dukore ibya mbere birica mu gihe Dukore bimwe. Hanyuma ninde urimo kubabwira se ngo muze mukore ibyo ntababwira. Reka si twongere. Buretse ubwo ni dutatu wongeyeho utu dutanu. Nicyo mukora. Dore nanjye. Nimurangiza uretse nimurangiza kamwe tubiri dutatu tune dutanu dutandatu turindwi umunani. Uri buretse wimvangira. Uri kutubona umunani? Watubonye? Umunani wongeyeho dutatu ni kangahe? Muri kubibona? Kabiri kane gatanu gatandatu karindwi umunani. Umunani. Wongeyeho dutatu ni 11. Uretse kuri gusubiza ntararangiza. Gusa ni umunani. Uratubona murabyandika mu mirongo. Turi umunani wongeyeho dutatu. Bihwanye na kangahe? Umunani. Wakuramo tungahe ngo ubone ibyo gukuramo wabaye biretse. Uretse tubanze dukore ibyo guteranya. None ko ndimo kubabwira ibyo guteranya se mugasigara mwikinira. Gukuramo numva. Uretse wakuramo tungahe ngo ubone dutandatu. Uretse mubanze mukore banza wandike dutatu wongeyeho dutanu wabona tungahe. Ese tunongeye nakoze dutanu wongeyeho dutatu dutatu. Dutatu bihwanye na tungahe? Tubare nyine. Teacher, 8. Byandike bihwanye 5. Bihwanye n'8. Si 8 mubonye? Bihwanye ntabwo ushaka rero ko mwandika 8, ashaka ko mwandika utwo turongo 8, ari two tukamwe 2 3 4 5 6 7 8. Noneho utwo 8 mumaze kubona, wongeyeho dutatu duhanye na tungahe? 8 mumaze kubona, ukuyeho 2 duhanye na tungahe dushyira? Turi kumwe? Sawa, twumvikane. Umva, uretse ndimba, reba hano 8 wongeyeho dutatu duhanye na tungahe? Uradukura aha utubara udushyira aha, sibyo? 8 wakuramo tungahe ngo ubone 6? Dukure hari udushyira aha ngaha. Turi kumwe? Sawa, ndaje. Wowe noneho wowe reka nkwereke, ngewe reka nkore utu 8 wongeyeho 3, nawe ukoreye 8 ukuyemo we kuramo. Ariko ibintu byo gukura munsi twari twabyiga turabifatanya, reka dufatanye ibi by'8 wafashe ibyawe 3 tubifatanye, tubigabane ugasanga twabigabanye. Oya, gukuramo ntabwo mbyibuka, tubigabane gukuramo twari twabyiga bihwanye 1 2 3 4 5 6 7 8. Noneho si yavuze n'8 guteranya, si bino. Noneho yavuze ngo tubivane hano, urabifata aha. Reka noneho nkore byo guteranya, reka tubifatanye. Uretse kamwe tuze kubifatanya akasi kamwe. Yego, 2 3. Nanjye 2. Nanjye 2 3 3. Ngewe 4. Ngewe navuze 4. Oya, ni 3, ngewe 4. 4 nanjye. Ngewe 5. Si 5 si tugezeho. Wese ufite tungahe? Ngewe 4. 5 tunganye. Ubwo si buretse uratuma birenga. None se ntugira 8? Nyine 8 wanjye. Uragira 8, nangira 8 wanjye. Ko bishizemo hano turafata n'utundi, wongereho nawe 8 wawe. Tungahe tugeze tungahe? None wongereho 3 twawe, nanjye nongereho 3 twanjye. Igisubizo se ntituba tukibonye. Yatubwiye ngo 8 8 wongeyeho 3 3 ni tungahe? Aravuga ngo tudushyire muri aka kobo bihwanye. Ntiwabaza utwawe se nanjye nkabara utwanjye. Tubaze tungahe wowe? 5. 5 dukomeze. Reka mbanze 6. Nanjye 6. 7. Nanjye 7. 8. Nanjye 8. Tonde. Yavuze ngo twongeyeho 3. Twongeyeho 3. 3. Ari two tutu. Twongeyeho 3 bihwanye na tungahe? Si wabaza 8 wawe nanjye nkabara uwanjye. Ongeraho n'utundi 3 twawe nanjye nongeraho utundi 3 twanjye. Urebe ko igisubizo kidahita kiboneka. Ntabwo uratuma cyuzura, kandi nicyuzura none se si 8 wawe no 8 wanjye na 3 twawe na 3 twanjye. Yatubwiye ngo 8 wongeyeho 3. Kandi twavuze ko ikibazo tugifata. Kamwe bigeze 2. 2 nanjye twanjye. Turenda kubirangiza. Dutatu. Dutatu twanjye. Ngaho. Twabirangije. Twabirangije Twavuze pe. umunani wongeyeho dutatu, noneho yongeyeho umunani we na dutatu, nanjye nongeraho umunani na dutatu. Twafatanyije. Dushyira muri wa mwobo watweretse. Nababwiye, ibyo bintu mubyifashisha hano, mwandike mu ikayi, muri hamwe, muri gukorera hamwe devoir. Kandi nabikubwiye. Papa Sava, ibyo bintu rwose byo kubara muri utu tubiye ntabwo Nabikubwiye. nabishobora. Nabikubwiye. Eh? Ni ibintu byo kubara muri utu tubiye ntabwo nabishobora. Basi reka nkwereke. Eh. Reka tubibare mu igaziye. Mwigaziye. Mu igaziye mu ma Murabikora se? Eh, Mo turabishobora mu macupa. rwose. Mu macupa. Ibi ngibi Ibintu byo mu utu ni tubiye. duto, ni duto, ntabwo bijyana. Ntabwo tugaragara. Tubibare mu macupa. Ariko twari dufatanyije ikibazo, tuba tugiye. Ariko twari Okay, ntacyo, uretse si amacupa mushaka. Mu macupa. Niba turabishobora. Mu macupa ntabwo turabishobora. Turabishobora. Reka tubibare mu Mu macupa. macupa. None se iki cyiza cyo mu macupa, wayoberwa inzoga wanyoye? Yandikira bya bindi yari yavuze mbere. Okay, kuramo amacupa umunani. Ndayazi mu mutwe. Aya ni abiri. Sibyo, mu mutwe. Ibi ntibikuvune. Basaba aho nibeshye. Angahe? Umunani. Umunani. Kuramo nawe atatu, wongereho turebe. Ntabwo yayoberwa. Rimwe, abiri. N'ay'inzoga tuyashyiremo. Nta kibazo, umunani wongeyeho gatatu ni angahe ayo macupa yose? Si umunani? Ni angahe yose hamwe? Si 11? 11. Si utwo dukoni nababaza? Si 11? Si two nababazaga? Ntitwakubwira. Ese urumva tutahise tubikora Tuhise tubimenya mu twifashishije amacupa? Hey. Naho ufata noneho Jya uduha 11. umukoro ku macupa. 11 ukuyemo kabiri. Ukuyemo kabiri Ugiye si icyenda se? Ni gutya. Ni icyenda. Si icyenda. Ni icyenda. Kuki mutabyandika se? Erega mu macupa niho Kubyandika mu byoroha. macupa biroroshye, kubyandika nibyo biducanga ariko. Mbese muzajya mujyana amacupa ku ishuri? Ahubwo buriya twasaba tica tukajya Teacher. tujyana mu twabifata vuba. Tukabikora mu macupa. Mu macupa. Ntabwo mwajyana imifuniko se basi? Oya, imifuniko se, Papa Sava, Imifuniko natwo twaba ni dutoya natwo, kandi imifuniko wajya unareba ibyanditseho. Amacupa atatu ukubye amacupa atatu, ngaho mumbwire umubare. Ukubye. Kuba twarabize ndiba. Ukubye se si nko kongera ugura. Kabiri ukubye kabiri ni kane, ntabwo mwabyize ibyo? Ibyo Rimwe ibyo ukubye kabiri ni kabiri. Ni kabiri. Gatatu ukubye gatatu ni kangahe? Gatanu. Oya. Gatandatu. Si gatatu se nyine gutya? Gatatu. Yego. N'akandi. Gatatu. Gatatu. Urumva atari Gatandatu. Gatandatu. Ni gatandatu. Gatatu wongeyeho gatatu se? Wongeyeho gatatu. Amacupa Rimwe, atatu. kabiri, gatatu. Ehe, mu macupa. Mu macupa aho biriho ni byihorere, birumvikana ni gatandatu, ni gatandatu. Gatatu wongeyeho gatatu ni ka Ni gatandatu. Hanyuma gatatu ukubye gatatu, mubikore mu macupa nayo. Gatatu ukubye gatatu, gukuba ubwo. Navuze gatatu ukubye gatatu, bibare muri ayo macupa. Gatandatu. Hanyuma se gatatu wongeyeho gatatu? Gatandatu. Gatandatu. Mbese byose Suvuze birasa. gatatu gatatu. Ni hose harimo gatatu. Suvuze gatatu. Gatatu gatatu. Ukongera ukavuga gatatu. Gatatu gatatu ni Gatandatu. kangahe? Gatatu wongeyeho gatatu ni Gatatu. kangahe? Gatatu, ebyiri. Rimwe, kabiri, gatatu, si rimwe? Rimwe, kabiri, gatatu, ubwo si gatatu nanone? Ni Ubwo gatatu. wongereye ni gatandatu. Ukubye gatatu ni kangahe? Gatatu ukubye gatatu, mwarabyize Ramaza? Oya. Rimwe gukuba kabiri. Ibyo twarabyize. Si kabiri? Yego. Kabiri gukuba kabiri? Ni Ni kane. kane. Si kane? Mwese mwagarukiye aho. Ya, mara ya gatatu ntabwo turayiga. Gatatu. Kandi nabo Gatatu byanditse mu twarayize. makayi yanyu. Twarayize ahubwo. Ese wowe warayifashe? Gatatu, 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 n'akandi gatatu. Gatandatu. Gatatu, gatandatu. Papa Sava, urabizi, ibi bintu bimaze kuducanga. Ibintu byo gukuba rwose. Reka nkwereke, ndumva n'umuhumuro w'icyokezo cya Hatungi umaze kugera hano. Zabakirane. Reka nkwereke, sibyo? Dupfundurira agacupa, tuzabyiga ejo cyangwa kuba rwose. turakamara tumaze kubimenya. Guteranya byo urabona turabizi. Guteranya si twabigukoreye? Twabikoze. Noneho dupfundurira akayoga, turakamaramo byashe. Nabyumvishe, ni uko turimo tuyareba, tuyareba imbere yacu. Ntabwo rimwe muyampamagaje se? Nyine ubwo nyine biricanze. Ariko nyine ubonye ko ntawe birimo kugenda. Ubu muzajya muza muri Ariko devoir, nimurangiza munywe inzoga. Ibya mbere ariko Ejo twari mujye mu tubikoze. ishuri muri gusindira abandi banyeshuri. Oya, ni kamwe ko Si kugira izo ngo- gukuba se, si izo kukuba, si umwize. Mugiye gukubira mu nda. Nyine n'izo kwifashisha mu mibare, nizo tuzatwifashisha mu mibare. Urabona umuntu none se iyo ni ukuvuga ngo izo unyweye, uvuze ngo izo unyweye, bakubwiye ngo wanyweye eshatu, n'uyu yanyweye eshatu, nawe wanyweye eshatu, sibyo? Wazinyweye, siziba icyenda, siziba icyenda? Sibyo nababwiraga? Gatatu ukubye gatatu ni kangahe? Ni icyenda. Unyweye eshatu, N'uyu n'uyu akanywa eshatu, nanjye nkanywa eshatu. Si inzoga icyenda? Eshatu Si inzoga ukubye icyenda. icyenda. Ni icyenda. None se si byose? Ni Si icyenda. byose? Ni inzoga zingahe? Icyenda. Icyenda, nuko twabaraga mu macupa. Sawa, mugomba hanyuma mugira mute? Mutahe iby'inzoga ku banyeshuri. No ubu namwe ndabafata rega nk'abataruzuza imyaka.